Buriya jya urya ibyawe ukiriho. Ukiriho. Jya wishima. Igihe cyo kwishima ishime, igihe cyo gukora ukore, kuko igihe cyo kubabara cyo ntabwo tugiteganye. Iyo ubabaye nyine nabyo ni ibintu, kandi biba bigomba kuza. Rero tugiye kubyataka. Hariya hari urundi ruganda rwa gazi metani rutari rwa rundi rwaha. Atari ruriya. Ni urundi rishyashya. Aya mazi arimo ubutunzi bwinshi, ariko muri iyi minsi isambaza ubu zirahari. Zirahari, amata ziroba. Ikivu kirafunguye. Kumenyana aho kugira ngo uzamenyane n'abakene 1000, oya, uzaturane n'abakene 1000, uzaturane n'umukire umwe ku musozi. Kubera iki? Oya, abakena Oya, ibi ntabwo mbivuze nko kwirata, ni nk'urugero abakene ndi nabo ntabwo gutanga. baba barabyigize. Oya, icyo ndi kukubwira, abakene akenshi bagira ishyari. Yes, nk'uko rero twabibabwiye, kandi ibyo bintu twababwiye ntabwo tuba tuvuga ibintu bidahari. Cyane. Mwabibonye twinjira kwa West. Kwa West rero ukihinjira, ukihagera, wakirizwa ifi. Cyane. Iyi fi uzi ukuntu bayita? Ese uzi ukuntu bayita hano kwa West? Bayita Ndi Umunyarwanda. Ndi Umunyarwanda. Murabibona amafi imbere yacu. Noneho mu kanya muraza no kutubona turi mu bwato turimo tugenda. Abantu bari buvuge bati mwirasa, ariko ntabwo ari ukwirata. Oya, tuba tugira ahubwo tuba tugira ngo tubereke, murebe. Reka mujye mumenya n'aho byabereye. Cyane. Ikindi, buriya jya urya ibyawe ukiriho. Ukiriho. Jya wishima. Igihe cyo kwishima ishime, igihe cyo gukora ukore, kuko igihe cyo kubabara cyo ntabwo tugiteganye. Iyo ubabaye nyine nabyo ni ibintu, kandi biba bigomba kuza. Rero tugiye kubyataka, tugiye kubyataka tubifata. Murabona ifi ngiyi. Ntabwo ngo buri gihe dukora turya do. Mwabibonye? Kashyiraho akunyu sha. Urumva ko ari gakeya. Noneho n'ibifiriti do. Kurisha ifi ifiriti. Ni uburyohe. Ni uburyohe, ni uburyohe, ni uburyohe. Oya, buriya Ifi yo kwa West ni iya mbere. Izo Eri Karasiko. Ubundi ukihagera ntitubona ko hari itandukaniro ry'ahandi hose waba warabonye. Ariko West ni nigga, ni nigga buriya. Ni inshuti y'abasitari. Ni inshuti y'abasitari kabisa. Komereza aho ngaho, jya uba inshuti n'abantu, kuko buriya umutungo wa mbere ni abantu, ni abantu. Iyo ufite caca ukagira Ndimbati, ukagira n'abandi bazi abantu, n'abandi. Abasitari bose ba Mico The Best, ba Riderman, n'abandi bose Urumva? ba Bwiza na manager Claude, turagusuhuje. Ndashaka ko urabizi turaziranye Claude, shaka ukuntu twazaza hano kwa West dusangira agafi, dore manager w'umuhanzi ukomeye. Mujyanama. Bamwita mujyanama. Ifi iraryoshye. Ewana. Reka dusuhuze na Kintu. Kintu nawe ni umuntu wacu. Kintu wo mu Nyakabanda. Nawe ni umuntu wacu, nawe atugezaho ibintu byiza. Sinjye nsuhuze nde wundira? Suhuza Muyoboke, umusaza Muyoboke. Muyoboke kera nkiri Abantu bose ndimo kuvuga, mumenye ko muzanzana kwa Wese mukankorera kukuvugira ubuntu. Nanjye reka ndebe uwo mvuga azahangana kuvuga ndera agira. Reka ngo utange umuntu ufite amafaranga menshi witwa Coach Gael. Nkoya kuvuze ngo ye. Coach Gael. Coach Gael ko bavuga, nzajya kumureba ariko. Ariko buriya reka Coach, ndashaka ko nanjye uzampa ku mafaranga, nanjye uzampe ku mafaranga, n'ubundi ujye uyatanga. Ariko Ndimba. We ntabwo mubwiye ngo tuzazane kwa West, reka da. Ndimba, buriya kumenyana aho kugira ngo uzamenyane n'abakene 1000, oya, uzaturane n'abakene 1000, uzaturane n'umukire umwe ku musozi. Kubera iki? Oya, abakena. Ibi ntabwo mbivuze nko kwirata, ni nk'urugero Abakene ndi nabo ntabwo gutanga. baba barabyigize. Hoya, icyo ndi kukubwira, abakene akenshi bagira ishyari, ni ukuvuga umukire Kubera baba bashonje. Kandi buriya umuntu afite ishyari, ukamuha ibiryo, ayo ngiyo ahita avuga ngo ariko se Ngo umwirase. Ngo umwirase, ngo ubu ngubu yaba ari njye uri kumuha ntibyayikumira, ukumva? Ibyo ngibyo rero, buriya umunyeshyari uzi ko niyo wagize ibyago bimubabaza, kubera ko abantu baba baguha pole, hangane. Umunyeshyari iyo ugize n'ibyago nabyo Aravuga ngo bimutera awa. Aravuga oya, aravuga ngo buriya niba ari njyewe wabyara byabayeho, nanjye bakaba bampa pole, kubera ishyari. Agira ishyari kugeza n'ubwo arigira wagize ibyago, akaba yumva ariwe wakabigize kugira ngo nawe Ariwe bamuhe wabwirwa pole. Pole. Ubwo rero urumva ko Byose birashoboka. Byose. Birashoboka, kandi burya si buno. Burya si buno. Sinahise nkibuka. Burya si buno. El Clasico. Ariko abantu tuba tubabwira ibintu ntibabe babyumva. Ubu bwato babwita ngo ki, Petit? Ka tabure. Ubu bwato bwitwa tabure sha, nta handi wabusanga, ni kwa wese. Tabure ko urumva. Turya isi mwana. Urumva, n'ubundi ubuzima ni Yewe yewe! Tabure chez West. Mumeze mute? Bariya abantu bameze bate? Mumeze Yes. gute? Buragonganye, ubwato buragonganye. Ahubwo ubwe bugonganye ntibwatuvunije umuheto. Oya, cacana rero, izi ni imbaraga z'iki? Zo gukora. Zo gukora. Zikaba n'imbaraga z'Imana. Cyane, Imana ari kwiza mbere. Ni Imana iza mbere. Abantu rero muvuga mukivugira, mukavuga ngo ibintu ngo bimeze bitya na gutya, mu by'ukuri mujye mumenya ko, mujye mumenya ngo byose birashoboka. Byose birashoboka. Gushoboka rero. Burya si buno. Kandi burya si Bucya buno. bwitwa ejo. Burya si buno. Burya si buno, kandi bucya bwitwa ejo. Tuba turi kumwe tugenda, abantu batabyishimiye. Batubona Ariko mu by'ukuri bagacikamo, ariko icyo dukwiriye kwa gushyira imbere no kwamamaza mu bantu ni urukundo. Urukundo. Uraha muremure ngo ni ikibazo, ukanywa Ariko amazi ngo ni ariko ikibazo. nibyo, ariko Wanywa inzoga ngo ni ikibazo, ukarya Oya. inzoga ngo ni ikibazo, wanywa amata ngo ni ikibazo, waba utabinywa ngo ni ikibazo. Ibyo byose mbona ku isi byarabaye ikibazo, ahubwo nkabona icya mbere ari iki? Ari urukundo. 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 Ewa. Uba uri mugufi bikaba ikibazo, waba muremure bikaba ikibazo, waba munini bikaba ikibazo, wananuka bikaba ikibazo, warya bikaba ikibazo, waba utarya bikaba ikibazo, wagura imodoka bikaba ikibazo, wagura indege bikaba ikibazo, wagura ubwato bikaba ikibazo, wasohoka bikaba ikibazo, waririmba bikaba ikibazo, utaririmba bikaba ikibazo, wakina filime Bikaba ikibazo. utayikina Bikaba ikibazo. Ubwo se mwoka byara Ibintu mwe? byose ni ibibazo. Wanywa inzoga Bikaba ikibazo. wanywa amata Bikaba ikibazo. warya ibiryo Bikaba ikibazo. wanywa amazi Bikaba ikibazo. Ibyo byose Bikitwa ibibazo. bikitwa ibibazo. Ubwo rero Ibibazo rero, iyo bigeze aho ngaho, buri wese akwiriye noneho kumenya ibibazo bye. Ibibazo bye, ntubibwire abantu, kuko iyo ubibwiye abantu baragenda bakagira gutya. Nagira ngo ngusabe, muntu uduteze amatwi, menya ibibazo byawe. Ah, nshobora kugenda gutya nakwiririmbira. Menya ibibazo byawe, menya ibyawe, nanjye menya ibyanjye. Nakwiririmbira. Menya iby'abavandimwe bawe, nanjye menya iby'abanjye. Nitumara kubimenya, icyo gihe ndavuga abadafite urugo, ariko abafite urugo, menya ibibazo byo mu rugo rwawe. Hanyuma nurangiza ukabona ibyawe wabirangije iwawe, ujye mu baturanyi. Burya ngo umuturanyi ni umuzimyamuriro. Nubona uvuye mu baturanyi, ujye mu bavandimwe. Muvindimwe, buriya nabo bafite ibibazo. Ukuntu ibintu Aho byose ngaho rero ari ibibazo. nuhava, ugende. Ukuntu ibintu ari ibibazo, ejo bundi nagize gutya nishyirira hanze indirimbo. Kizanye indirimbo ndayipostinga, umuntu wo kuri anyandikira kuri Facebook, buriya butumwa bwose ngiye nkunda kubusubiza. Arangije arambwira ngo ariko se ngo ko kuririmba atari ibyawe, ngo waretse kugira ngo waretse kuye, ngo uzi ko ayangura Dusabimana Emmanuel. Ubwo se yashaka kubwira ngo Ndamubwira kuririmba ni ibyande? Ndamubwira ati harya wowe waririmbye iyihe? Ngo nabonye binaniye ndabireka. Urabizi se? Ati ntabyo nzi. None se ujudginga ibintu utazi gute? Cyane ko ko kugira ngo ube umujudge w'ikintu cyane ko we warakigiye. byanamunaniye akabivamo. Byaramunaniye. None Uramuzi se? Ntago nyizi. Uzamubwire. Nako ntabwo muzi. Uzamubwire uwo muntu ngo byose birashoboka. Burya si buno. Kandi burya si buno. Bucya bwitwa ejo. Yego, buhora kandi ari ejo. Buhora kandi ari ejo. Ejo hahoraho. Ejo hahoraho. N'uyu munsi hahoraho. Niyo mpamvu tugomba kubwira abantu ngo byose birashoboka. Byose birashoboka, burya si buno kandi bucya bwitwa ejo. Ariyo mpamvu umuntu agomba kugira gute? Agomba kujya akora ikintu mu by'ukuri abona yuko nyine gifitiye agaciro abantu, rubanda nyamwinshi. Ariko nanone umuntu akamenya ibye. Abantu bakore cyane. Abantu bakore cyane kurusha kuvuga. Kuvuga ntabwo ari byo biteza imbere umuntu, Baravuga ahubwo ngo gukora. niba Vuga ariko unakora. Niba udashoboye kuvuga ukuri, icecekera, ariko we gukomera amashyi ikinyoma. Yewe. Urabona bano bantu ukuntu baba bari koga amazi. Ariko ugasanga boga nk'ifi. Nkoga bufi. Agakisha. Ni agacyo ushakashaka. Ndazi. Urumva itahita itoha uri mu mazi, buri mwana ahantu ageze niko. None se uri koga ute mwana amaboko wayamanuye? Egesha amaguru. Iyo bayita ko ibyo babyita koga amagaze. Gutyo ni ingarama. Aba bana Ariko baba biriya barametire. bintu urabizi? Ndabizi. Koga kuriya. Ndabizi. Uzi ko ariko koga Ndabizi. njyewe ntarabimenya neza. Baba baramenyereye amazi sha aba bana. Abana bayoga bufi. Ubu bwato rero abantu bashaka kubujyamo wabusanga kuri El Carrasco kwa West. Urabona ko ni akato k'abantu bagiye basohotse. Ubundi hano Gusa haba nanone ntabwo kagura make, batakatubonaho bakavuga ngo bazahita bazamo gutyo. Oya, bisaba nyine kukwemera kuzamo ni ukamenya ibikoro. agaciro ko gukora, Kuzamo ukamenya ni yuko ibikoro. ibyo wakoreye ugomba kubispendinga, cyane ariko ko ubuzima ari na butoya. Ndashaka kuzajya no kuri iriya moto, ariko ndeba iraguruka, moto yo mu mazi. Iriya dutahe tuyigiyeho se, tuzataha ejo bundi. Iri hehe? Yes. Yemwe ndayisomaho. Aba bavuye kuri Tamutamu. Kuri urabona ko turi kugenda dusatira ka Noneho kariya gasozi bakita ngo iki we? Ku Mashyuza. Ku Mashyuza. Kirwa wa perezida wahaye umwami wa Maroc. Yarakimuhaye iki kirwa? Yagihaye umwami wa Maroc? Gift. Yamuhaye nka gift. Izajya igwaho indege. Iki ngiki. Helicopter. Iki kirwa tureba. Icyo kirwa urimo kukireba wowe sha? Iki kirwa. Reka tubanze dushimire na perezida wacu azi kubana. Iki kirwa ngo yagihaye umwami wa Maroc. Umwami wa Maroc? Gushakira abanyarwanda akazi. Uri kumva kwasiza azakora abanyarwanda. Kwasiza azakora abanyarwanda, gukora azakora abanyarwanda. Urumva ko bifitiye abaturage akamaro. Umusaza ni umusaza. Ubundi niyo mpamvu tuvuga tuti iyo utoye neza ubaho neza. Arya ngo bazubaka hoteli imeze nk'aka gasozi uko kameze, inyenyeri. Nacyo ni icyambu. Ni icyambu. Perezida nta kintu atatugejeje. Iki cyambu ni nka Majerwa. Ndabona amato manini cyane. Iki ni icyambu, amato ajya muri Kongo, ajya za Rusizi, za Karongi, ni hano aparika. No muri Kongo? Hose. Numva. Ubwo na byeri bapakiramo bakajyana Rusizi. Byeri ntabwo zigica mu mazi. Byeri zisigaye zica mu muhanda. Kubera uriya muhanda nanone. Aho Uriya ngaho urumva muhanda ko ari sha. fresh. Kaburimbo, hari uyu muhanda ndi kubona. Uyu ni wa wundi ugenda uriya ndi kureba, ukazamuka hejuru ugakomeza Kibuye. Uzamukamo hano, dore na hariya harundi harahazi. Ndahazi. Muri Tour du Muri Rwanda. Tour du Rwanda twarahanyuze. Uri kuvugira Ariko uriya imisisibari. Uriya ugera ku kigo cy'amashuri cya Busoro, ukagarukira hariya ku ruganda rwa Feya rwa gazi metani. Hariya hari urundi ruganda rwa gazi metani rutari rwa rundi rwaha? Atari ruriya. Ni urundi rushyashya. Aya mazi arimo ubutunzi bwinshi. Amazi. Ariko muri iyi minsi isambaza ubu zirahari? Zirahari, amata ziroba. Ikivu kirafunguye? Ikivu kirafunguye. Ariko ikivu bagifunga ari uko byagenze gute? Kugira ngo isambaza nyine zikure. Zibe nyinshi. Zinaruhuke. N'abaziroba baruhuke. Kuko bashobora no kugira iyo baziroba cyane zirahunga. Zikanashiraho. Oya, ziranahunga, ugasanga zagiye nko muri Kongo. Bitewe no guhora zibona iriya mirage. Zirahunga rega, nazo zizi ubwenge. Cyane. Aho ngo ifi niyo ya mbere yibagirwa vuba. Kwibagirwa? Ushobora kuyihusha inshundura ya ifi, yarangiza ikagaruka ikarabya hirya, n'iki cyari kiri kunyirukaho we? Buriya Igasubira hahandi kureba. Buriya Ati, hari ariko n'igihe nazo zibamo amoko. Ifi hari izibagirwa n'izitibagirwa. Buriya hari nk'ifi bita ikiruka, aricyo kinabyara izo fi. Iki? Ikiruka. Ikiruka? Ifi yitwa ikiruka? Iba imeze ite? Ni ifi nyine ikunda izuba, ihora ku nkengero. Yo ntabwo ijya yibagirwa. Naho umuteguri utemewe wa kaningini, ibihaza. Urawuhumurirwa ikitaba hasi mu mwondo. Kuba Reka. yamarayo iminsi 3 cyangwa 2 yirira umwondo gusa, ibaho ngaho. Ikajya hasi mu byondo ihumeka, nta kibazo Nta ifite. kibazo. Niyo ibyara izindi? Nagira ngo ifi iyo ari yose irabyara burya. Ntabwo ari izo arizo zose. Zibyara gute? Zitera amagi? Zijyaho imwe ikimya indi, bigenda gute? Imwe ubundi nazo nyine ziraterana tubisanzwe. Zikarya akantu. Noneho ariko gutwita kwayo, amagi aba ari mu nda. Noneho uko ari gukura, zo zibyarira mu kanwa. Zibyarira mu kanwa? Ziraruka? Ziraruka, niyo mpamvu iyo fi ibyara bayita ikiruka. Niyo mpamvu iyo iba itandukanye n'izindi bayita ikiruka. Ikunda kuboneka, ikunda kugaragara? Ikunda kugaragara nka hano gutya, niko haba ari amato, na hano ziba zihari. Iba ari nini, ariko kiba ari kinini? Ntabwo aba ari rinini cyane, unayibonye wagira nta n'ibyara ziriya zipima ibiro 3, 4, 5. Si ubwo nk'ibyo muba mwarabibwiwe n'iki mwa? Ariko muba mu mazi. Rero tuba tubona mwimereye gutya gusa mwitwara. Ubwo ntiryoha cyane? Iraryoha. Ifi yitwa ikiruka ibyara izindi. Kandi ikabyara iziruka. Kandi niyo mpamvu yitwa ikiruka. Niyo mpamvu yitwa ikiruka. Ibyo bintu abantu ntabwo bari babizi. Abantu ntabwo bari bazi ko ifi ibyara izindi yitwa Kuko natwe ikiruka. mureba hano ntitwari tubizi. Nanjye sinari mbizi. Ikiruka. Iyo niyo fi. Urumva rero ibyo Ifi bantu yitwa ikiruka ibyara izindi. Urumva rero ibyo baravuga ngo ni nyabugenge n'ubugenge bwayo. Ariko sha, cyakora kereka wese yazanye beach igezweho kabisa. Muri Gisenyi hose ubundi Wese ni rasi. Ni nawe wa mbere. Wese ni rasi. Noneho hari abantu benshi bamuzi batari bamubona. Uzi ko izina rye rimurusha hit? Izina rye rimurusha hit.